urubyiruko rwa Nigeria rukomeje guteguza ubutegetsi bwabo ko ku itariki ya 8 Kanama barwitegura. Ruravuga ko rurajwe ishinga no kwigaragambya kubera ko ibura ry'akazi, igiciro cy'ubuzima gihenze, ruswa, imiyoborere bibi n'ibindi. Naho biruka ariko abategetsi ku nzego zitandukanye nabo baragerageza guhura n'urubyiruko n'izindi nzego za leta kugira ngo ziganirize urubyiruko be kujya mu myigaragambyo. Ahubwo biga ubundi buryo bashobora kuganirizamo leta yabo ariko batagombye kujya mu mihanda. Baravuga ko igihugu cya Nigeria kiri ku manegeka y'ubukungu bishingiye ku nzara yaturutse ku kuba abahinzi batarabonye uko bajya mu mirima biturutse ku bitero by'iterabwoba byababuzaga kujya guhinga. Igisirikare cya Nigeria cyateguje urubyiruko ko kitazabemerera bitwara nk'aho Nigeria ari ishyanga ritayobowe. General Major Edward Buba ni umuyobozi mukuru ushinzwe guhuza itangazamakuru n'ibikorwa by'igisirikare cya Nigeria. Igisirikare cyacu kuva ku ntangiriro ntabwo kizemerera umuntu uwo ari we wese kwitwara nk'aho ari mu gihugu kitayobowe. Igihugu cyacu turacyifuriza amahoro. Niba ari intambara twarazibonye, niba ari ukubaho mu gihugu kidafite ubuyobozi, ibyo bihe twarabigize. Kandi mu bihugu twagiye tubibonamo byagiye birimbuka biribagirana, by'umwihariko mu gihe cy'intambara za Ecowar cyangwa se mu gihe cy'ibikorwa byacu bya gisirikare byari bigambiriye kugarura amahoro. Rimwe na rimwe nanizera ko uru rubyiruko rurimo rurikinira, kuko niba bari gushaka gutegura intambara bibwira ko turi mu gihugu kitayobowe, ibyo mwirirwa mukina mu mafilime mugatekereza ko ari ibyo mwaza gukora mu gihugu, tuzabereka ko intambara cyangwa se igihugu kiriho nk'ikitayobowe binyuranye kure n'ibyo mureba mu mafilime. Perezida wa Nigeria Bola Ahmed Tinubu yahuye n'abayobozi gakondo nk'abantu ugizera ko bashobora kujya kuganiriza ababyeyi b'uru rubyiruko kugira ngo babaganirize be kujya mu muhanda. His Majesty Benjamin Keyagborekuzi Ikechukwugbe Noba, uwo bakunze kwita izina rya Deyin Keyagborekuzi nk'izina ry'ubutware mu matwara gakondo ya Nigeria, basutse mu biganiro na Perezida Bola Tinubu yagiranye ibiganiro n'itangazamakuru nk'umuvugizi w'uru rwego rwahuye na Muzee Bola Tinubu, maze ati: Our youths are our future. Erega urubyiruko rwacu niho hazaza hacu, kandi uyu munsi twagize amahirwe yo kwereka guverinoma n'abayobozi bacu bose ko dufite igihugu cyacu ku mutima, tugifite mu bitekerezo, kandi turumva urubyiruko rwacu. Kubera ko ubuyobozi, imbaraga by'igihugu cy'ejo hazaza biri mu biganza by'urubyiruko rwacu. Erega turumva igikomere cyane. Njyewe nk'umuntu ukiri mutoya, ku myaka 24 nirebeye n'amaso yanjye igihugu gisenyuka, nabo igihugu kijya mu bihe biteye agahinda. Ariko kubw'umugisha w'Imana ndatekereza ko nimuramuka muduhaye amahirwe, iyi myigaragambyo ndabizi ko mwese irabahangayikishije, ariko niba muduhaye amahirwe yo kubitumenyesha kare, nimutwumve dukumire gusenyuka kw'igihugu cyacu. Ibi ndabibwira ariko namwe nimutekereze nko kuri Libya. Libya cyari igihugu cyiza, ariko ibintu byayibayeho ntabwo twifuza ko byatubaho natwe hano. Reka tujye mu rugo twemere dukomeze gusonza uko dushoboye, ariko dukomeze no gukorana na leta turebe ko yakemera ibiganiro bigamije gushaka igisubizo. Ntekereza ko ibyo ari byo byaba byiza kuruta gusenya imitungo yacu cyangwa se kwikomeza twebwe ubwacu. N'uriya muperezida ari uwundi nkatinimba ari uwundi muperezida w'umuhanga ari honete ya demisiyoni. Uriya kuva uriya muperezida yajyaho Nigeria yagize ibibazo, ubundi Nigeria yarijiya ekonomike ije murabizi yakuci kuri Afurika du Sud, ica kuri Afurika du Sud, nayo kuri Afurika du Sud yari itwawe nayo. Rero n'uyu muperezida naguma kuri Nigeria naguma ari perezida izagwa hasi, ahubwo Ethiopia ijeho. Barabibona rero, kuko twaravuganye n'abantu muri sosiyete sivile hariya igihe bashaka Nigeria ashaka SD abashaka gutera kandi iyobowe n'uriya muperezida wa Nigeria, bambwira uko sena yanze yamwangiye. Kenshi iri mu perezida deja sena imwangiye ikintu, menya ko umuperezida nta puwa afite. Sena yamwangiye gutera, abaturage niba bari bamutuye akaba bashaka kumwirukana, ikibazo kiri nagende. Niba bari bamutuye nicyo bamuturiye ntagikore, bakamwirukana, ikibazo kiri hirukanwe n'abaturage. Ni umuperezida witwaye nabi cyane, arakorera Burayi cyane, kuko ntabwo yari kubahuka gufata ibihano bya Niger, abafungira umuriro
kuko uruganda rw'umuriro rw'umuriro ya rucane ya Niger ariko iraniyo mu bakoresha ni ya Niger uriya mu prezida yakoreraga makuru buriya nta buriya uriya mu ntazi ibyo ari byo Nairobi nga si icyo kimunagishinga ikimunagishinga ni kuba prezida kuvuga ngo yashyizemo abantu muri opposition ibyo si byo Raila ashaka Raila ni umurivari arashaka kuba prezida ahubwo araprofitiza ifeblese za Ruto abe prezida Guha gaciro inyubako yawe bigena no kuyirimbisha bikwiye muhitiyemo Trust Wall Painter aba ni abahanga mu kuvanga amarangi mu buryo bugezweho dufite imashini zivanga amarangi n'abakozi b'inzobere mu gutera amarangi akarusho nuko tukugira inama y'amarangi meza ukwiriye gutera ajyanye n'ibikoresho usanganwe mu nzu dufite kandi umwihariko wo kugira imiti ihangana na imidite igacika burundu ku nyubako yawe nitwe ba mbere mu gukora interior design urifuza igikoni kigezweho imbere mu nzu wabasa ushaka umuntu gukorera plafo muri design utarabona handi urashaka imiterere yihariye ya TV stand cyangwa urifuza design ku nkuta zo mu cyumba muri salon cyangwa no hanze ku nyubako byose urabikorerwa na Trust Wall Painter turagufasha gukora design yo muri office tunagukorera partitioning ijyanye n'igihe dufasha kandi abantu bifuza gutunganya ama studio kubaka ama salon de coiffure n'ahandi witangwa rero dusanga dukorera mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako ya TCB iruhande rwa Centenary House. Wanaduhamagara kuri 07/89/23/54/21. Trust Wall Painter. Iwabo ubugeni busobanutse kandi busa neza. Reka twahe ikaze kandi twishimire ko mwongeye kuduha umwanya wanyu kugira ngo tuganire mwebwe mudukurikira kuri iwacu info. Nitwa bavuga neza Jonathan. Uyu munsi twagize amahirwe yo kubona Dr. Rusabagirishya no muhanga mu bijyanye na analize politique ko yaba mu buryo mpuzamahanga cyangwa se mu buryo buri regional aradusobanura tukabyumva afite umwanditsi w'ibitabo afite n'ubundi bumenyi bwinshi tumwigiraho ni ishuri kuri twebwe kubabyiruka docteur tumanje gushimira ko muduhaye umwanya wo kuganira na iwacu info murakoze cyane yego namwe ndabashimiye ko mu n'okazi yo kugezaho message bene wacu banya Afrika yego ni byiza cyane ndabashima n'imikorere yanyu isanzwe wacu ndabakurikira muri professionnel mukora neza narabishimiye. Yego. Dr. hano mu karere hamaze iminsi hari imyigaragambyo nibura ubaze guhera ukwezi kwa gatandatu kuzamura hari imyigaragambyo y'urubyiruko rwihaye izina rya Gen Z baravuga ko batanyizwe nuko affaires iwabo bayobowe baravuga ruswa baravuga ubuzima buhenze tubibonye muri Kenya bigiye muri Uganda kwa muri Nigeria bateguje Borat n'ubwo kwitari cyo 8 bigaragambya za Zimbabwe za Bangladesh hakurya turagira ngo mudufashe kumva ikiri inyuma y'imyigaragambyo sinzi igituma nuko mutakurikira cyane ubu ni Grand Lac igihe Sahel yagendaga habaye inama i Burayi iyo bagize inama i Burayi n'abanyamerika barimo bati Afrika burengerazuba ikura ducika dukuru ko dushoboye Grand Lac ni ducika noneho iyo oxide ivuze gutyo na ehazi nayivu ikora ukundi ehazi ni ukuvuga bira bihugu bya zirimo za tirikitiki niyo nayo iri muri otani buri iri muri ehazi z'Uburusiya za Shine donc hari bloc ihanganye na Amerika bita ehazi ikomeye cyane n'usumba ya Amerika ikomeye mu baturage ifite 55% ikomeye mu bukungu matsel premier 63% by'ubukungu niho biri nibaza kubeshya ngo G7 ikomeye mu ntwaro kuko nuba hari ibihugu 9 tudashyizemo icya 10 bataravuga Iran ifite bombe atomique bitatu biri muri oxida ibindi byose bisigaye birindwi biri muri ehazi. Donc ici mubona uyu munsi ntizaguma imeze nkuko yari imeze uko mubizi Amerika yigize kuyobora isi imyaka 20 ntibizasubira. Uhanganye bwa Amerika icyo bita monopolarité ntibizasubira. Hariho multipolaire. Rero bariya uriya rubyiruko rwihaye génération Z ntabwo ariyo bihaye zindi bayikwihe uzarebe mu ntambara ya Ukraine yabereye muri Ukraine ya Utani n'Uburusiya burya ntabwo ari ntambara ya Ukraine n'Uburusiya uzabona imodoka zose zanditseho Z niho bakwiriye
Kiri azede nyine. Ni azede. Ikabisobanura iki kuri ibyo by'abarusiyaho? None reka nkubwire. Babana nti barubonye. Byatangiriye muri Kenya kubera iki? Kenya umuri yo president America ashatse kumufata. Inakuyire mu yamufashe ba muri remplacer na nkuko bagize Djibouti kuvuga ngo bajye muri Otan atari muri Otan nka kuri ayi wabo bameze. Atari muri Otan kuvuga ngo nuterwa tura nuterwa uzabute Otan. Bamufate nk'igikoresho gusa cyo muri Afrika. Habe bazimete bazana amaboto y'intambara bashyire muri Rusiya entiye hafi yo muri Rusiya na Chine ntabwo biriya bihugu bishobora gusiporuta ibyo bintu uyu muperezida ushaka gukorana na Amerika ntabwo baba bakimushaka no muri Sahel nuko byagenze donc izi manifestation rero zirava muri ibyo ngibyo byinshi iziriya za Kenya ibyo ihazi irimo yego ntabwo ari abana babyutse ngo bajye mu muhanda none bari byari amarurasiyo Amerika ifitanye na perezida wabo afata amafaranga na kuri ajya mu ngendo nka ziriya ni ibyo byabarakaje ariya amadeni yose ni Amerika amadeni FMI ifite gahunda yuko nta gihugu cyo muri Afurika kigomba gutera imbere na FMI na Banki Mondiyali ibyo ntibishoboka Kenya ni igihugu gikize nta n'ideni cyangwa gufata ariko gikije gusida gikije Ubwongereza gikije Amerika ubundi muri Kenya ukuzi kiriya gihugu hari umushomeri waba ntabwo muzi Kenya ukuntu imeze ni igihugu gikize gifite byose gifite Paul gifite byose ariko abakenya barakennye muri iminsi ho byabaye n'ibindi n'ifaranga ryabo ryaraguye cyane hari inflation hari ubuzima burahenze cyane muri Kenya ibyo rero barabibona urubyiruko rurabibona bari abantu iyo bagukoresha bakuru uko bashoboye wowe bakagukiza yego bi perezida na famiye zawe bakazikiza ariko abandi ishwe nicyo kibazo gihari rero biragoye no kugira ngo bihagarare biragoye kugira ngo bihagarare bishobora kumera nka Sahel bari uri akademisyon akajya mu perezida ukurira abanyagihugu ubu niko byari bikwiye no kumera ntiyakagombye kurindira biriya yagombye guhindura none akava mu byarimo akayobora abanyagihugu ntacyo yabura arya muri kimwe ziriya ruswa nazo ziza kubera icyo ruswa ziza kubera iki niba abo chef d'etat dukorana afata umutungo wose agatwara nanjye ndakora uko nshoboye aho nshoboye nanjye nyafate nuko bigenda ntugire ngo ni ikindi ahandi hava utundi n'abandi sigaye baradutwara nuko bigenda ntugire ngo ni ikindi nubona ruswa yaje ntukagire ngo yapfuye kuza gusa wowe turakorana ufite amafaranga ntaza hava nanjye aho mbona ava ndayafata abaturage rakoro bahagwa iyo yarazi iramutse iteje zirantugunda tubona zingana kuri yayo yaba ibyunguka mwiki yahazi ikibyunguka mu nta kindi ugusida ntabwo ari twibwibangamiye gusa ibangamiye ehazi zira ntambara zose nta wundi zitera ugusida izo mbaraga zo gutera intambara handi zikura muri Afurika no gukora bomba tumikira nimo ikura muri Afurika ni twebwe twamaze abantu na bombe yateye muri Japoni yavuye iwacu kavuye muri Congo ni twebwe turiko turamura abantu ariko natwe tutisize ubukungu bwa Afurika bwose burajya muri ehazi udafite ubukungu ntujya kurwana ntibishoboka intambara irahenda nta mukene urwana ntibishoboka ubwo bukungu ntahandi babukura abanyafurika ntabyo bazi ariko bo barabizi bariya abazungu barabizi na ehazi irabizi nta kindi iyo nyungu rero ni uko inyungu yagira ni uko yagira amahoro kubera ogisida gifite imbaraga ariko ogisida irabizi ko imbaraga zayo zanayishiranye iyo tuzitayishira ntabwo ngira ngo ntabwo mwigeze murota n'umunsi n'umwe yuko igihugu cyo muri Afurika cyakwirukana ingabo za base militaire y'Abanyamerika ngo igende nta gihugu cyabyubahuka ntabwo twigeze turota ko base militaire y'Abafaransa yakwirukanwa n'abirabura byarabaye kubera iki kubera imbaraga nyaza gusida wigeze w'umukatolika
Aho yego ku mashuri aho nigaga. Yego. Urazi ikintu bitari kwiye bicu kivuga. Oya. Lukwiye mu ndiri ndirimbo twaririmbaga batugiye gushingura nk'umuntu. Lukwiye. Uyu ni mu France ansi lukwiye mu pour le monde occidental. Bivuze ku monde occidental yine ari kwirimba lukwiye mu yagiye. Igihita gifite Afurika yagiye. Yego. Donc yari tunzwe na Afurika ntikivite irapfuye. Izi nizo mbaraga rubashyiramo kugira ngo bareke kubagama. Ni ibintu bisa sinzi ko mubyibuka hari igihe bigeze kuvuga le pays nouveau industrialisé zo muri Aziya no havukaga ibihugu bikomeye muri Aziya Vietnam donc ibyo bise le bébé tigre le jaguar na le dragon les quatre dragons asiatiques donc byateye imbere biriya za Singapour za Hong Kong za Malaisie Vietnam Thaïlande barabu akubera ikintu bakoze bise delocalisation bagafata inganda zose bakazijyana hariya kubera abahembwa make muri za Corée du Sud uko umukozi wo muri Corée du Sud umukozi wo muri America cyangwa burayi ahemba abakozi 19 bo muri Corée du Sud umushahara w'umukozi umwe uhemba abakozi 19 bo muri Corée du Sud inganda bazijyana yari kugira ngo bishyure make ibazizana muri Afrika kandi twe dukorera make gusumba kugira ngo Afrika itabacika ari naho hari matière première yego byose ikagihariye noneho niho bamaze kwibona gutyo ibihugu biratera imbere birazamuka bavuga ati twakuza amakosa ati mukuru ko mushowe Afrika ntiducike nka kuriye ariko nabyo barahagaritse kuko bari abantu ubwenge bwabo si bwinshi ibyo bintu bifite ikibazo kindi niba giye nde plashije uruganda nka rujyana handi aho iwanje ndari mu bushomeri ntabwo byumva yego iwanje ndari mu bushomeri kuburyo nibyo nzakura hariya nibiza nano ntibazabigura none ushomaje babirazamuka cyane tere ikibazo kandi ushomaje ni probleme akore economique ikuraho n'ubutegetsi niba bisu ariko none ho detekeza nibigeze batekeza kubiza ni wacu kandi rero hava matière première kandi medevure yaciri hasi no gusumbiye muri Korea ariko kugira ngo Afurika itabacika ibyo nibyo abanyafurika twagombye kumenya tukabacika nta kundi ejo perezida Museveni wa Uganda yavuze ko impamvu yakoresheje imbaraga zingana uko abantu bazibonye banengaga ko bati yazanye bifaru mu mujyi kandi ngaje kurwanya bariya abana ariko aravuga ati mwebwe ntabwo muzi kiri inyuma ya bariya abana mukimenye nibwo mwaceceka avuga ko yamenye ko hari abantu hari abahawe amafaranga Museveni we yababaye iki niba bivuye muri Kenya bikagera no kuri Museveni ubwo ibihugu byombi byabihuriye iki kubyo oxida cyangwa iyo erazi baba bakeneye mu karere ibyo bihugu byose ni domaine ya oxida ibyo bihugu bivuga byose ni domaine ya oxida ni koloniza abongereza ni bihugu bitagira ifaranga bitafata ifaranga muri banki bitafata ideni muri banki mondiale nuse igi taba ufata amafaranga iwabo muri filme babaho gute kuri banki mondiale ya sigara ari nka banki isanzwe yitwa mondiale kubera iki kundi tari mondiale ari burayi ko yitwaga ntabwo yitwaga mondiale bari yise nyuma yatangiye ari yo ku develop kubaka Europe yari yasenyutse muri 1995 ariko niyo nitwe tuyitunze nitwe tuyitunze nta yimideni kubera iteni deni niryo ribatunze ibyo bihugu rero byari n'ibyabo bafite ubwoba ko byabacika Kenya iyo basana bayifashe ubwoba ndibwo bati ubwo bahashize iminsi babona ko bishobora kubacika ariko ni ibyabo Museveni bien sûr ntabwo bari abana ntabwo barwanishwa za Brende ntabwo abasivile bagiye mu muhanda barwanisha imbunda ntibishoboka hariyaho ntabwo na Kenya yifashe nabi ku buryo iriya izahita imukura iriya ziriya myigaragambyo biragoye kugira ngo uriya mu perezida resiste biragoye ntabwo kirazira kwica abantu batari yarume yego hari yariya maraso ni mabi cyane ntabwo azayamukira rwose ese hari icyo bakora ubu kuko yabaye indwara yandura naba n'urubyiruko ruri kubikora ruvuga ngo nibunaka babikoze reka natwe tubikore oya niko imera revolution irandura niko bigenda revolution ni contagie kuko habaho periode ibibazo biba bisa
Saheli cyatumye itangura Saheli niyo ari kunda yari kandamijwe cyane kandi barabona ko byatanze solution standing do via abaturage ba Burkina Faso ntimeze nk'uko byari meze mbere abayobozi baratandukanye niba president wa Burkina Faso ahembwe 300,000 y'amanyarwanda sicyo kimwe ni koko sanya ahembwa niyahembwa asankara niyahembwa no ni ntubize kugenda bizi narabishibira niyahembwa abadepute ntibahembwa ahembwe ndamwite aministre ahembwa 50% I agomba kubanza guha priorite abaturage n'uri hariya abaturage n'ubereyeho niho bagutuye ngo bafashe ntibagutuye ngo wifashe rero ntabwo basporta ziya ligue z'aba president nka nk'ibugande ibugande igenda ndahazi narahakoreye iyo ruswa bwo bagize ngo barana bareshya iteye ubwo nibyo nari ngiye kuvuga nta babana barataka ikibazo kidahari oya irahari rwose ruswa uzabaza umuntu wese wageze ibugande irahari nyinshi cyane ahubwo nta nubwo Kongo yisumbye twese tuzi Kongo ubugande nayo ni Kongo niyivugwa gusa ariko ntabwo ruswa ya Kongo iruti ya Uganda kuki se inzego z'ubuyobozi zituma ikibazo kibasomba kuri urwo rwego ku buryo urubyiruko niyo rujya mu muhanda oya izo nzego z'ubuyobozi zibazanani mu byo kuri iyo ruswa nazo zibazizi kare kuba kumva petite nta kitwaye ariko ntabwo bari abantu bafite kujya mu muhanda gusa ntabwo bapfa kujya mu muhanda gusa bazi n'amariska hari ntabwo bapfa kujya mu muhanda gusa abigaragambya baravuga amazina bakavugamo nk'umukuru w'inteko ishinga amategeko kuki se amwumva bamuvuga wenda na wenda ijisho rye ntiryamubonye ariko ku rubyiruko rwamuvuze no hari gihe abayobozi bumvikana makosa akavuga ati kugira ngo dukemure iki kibazo reka tugire gucya n'igihe bari bakubwiye kuko ntabwo wabikora nawe uzi ko hari risque deja yaba yadimisiyoni cyangwa se bavuga bakagukuraho ariko batagukwiye nuko babizi hariho ruswa zimwumvikanaho mukazitanga kandi ukabwira abantu ati mugire gucya na gutya ariko tubona iki yego umugenzi we wo muri Kenya William Ruto yabanje kumva ibyifuzo by'urubyiruko bahagarika uriya mushinga w'imari wa 2024 asesa inteko agabanya depense hari ababonye kiza ari intege nke ku muyobozi no nta nibyo yahagaritse nari yategeko ntiyari hagaritse ndakubwira yashatse kubabeshya gusa kuko nari yategeko iri hagaritse ntuyikoranye abadepite ngo uri kure iminsi 14 ishize uba warisi d'office ayo mategeko se ntayazi n'uyu munsi ntarikura ntibarahura n'abadepite ngo arikureye ejo barateranye iminsi 14 itarashira ntabwo nayibaza ariko ejo barateranye bemeza ko usheshwe burundu niba barateranye ubwo byarakunze ko nukureba iyo minsi 14 yarashize ariko petetere yumvise tubivuga ko twabivuze kera tuvuga ati bari abantu ni iminsi 10 najyaga mbivuga amaze kuvuga nka gatatu mumbarire iminsi 14 nishira yatiko azababeshya bari abantu ubu rero ngira ngo yashatse kubabeshya ngo yumvise byashakuje ari kuraho koko ariko urumva hari ibintu ukora utinze ikaba ari amatakira ngo yi ubundi FM ni kubigenza niho bamutumye kuza muri ya misoro barabwira ati bashaka kumuha irindi deni barabwira ati rero kugira ngo tubwire irindi deni gira gutya na gutya gabanya bije gabanya amafaranga ajya mu ngabo gabanya abakozi muri fonction publique za muri misoro hanaha bazi le consequences babizi ukuntu bizagenda none izo consequences nizaba bazi yuko wowe ufite imbaraga uzabafunga abazazamuza bafunga ukore dictatoria ube dictateur umunyagitugu niba guharukwa bakwita umunyagitugu nibyo ubundi Kenya ntiyagumye gufata ideni Kenya ni igihugu muri East Africa gikize cyane nyuma ya Djibouti nicyo kiza kuma potentialite inyuma ya Djibouti haza Kenya ni ukuri Djibouti urugikijwe na Canal du Suez sibyo Kenya nayo ifite Mombasa Djibouti ni desertique Kenya ifite ubutaka bwiza n'Amerika ikishakira ni ikintu bita hydrogène vert bafite igitaka kivamo iyo hydrogène vert itwara n'imodoka yego hydrogène vert bitwara n'imodoka ngo Kenya kidafite n'igiki ifite tourisme ariko kubera gukora nabi Tanzania imaze kubacaho ku buryo n'icyambu cya Dar es Salaam gisigaye gisumbi cya Kenya kwinjiza amafaranga tourisme ya Tanzania imaze guca ku ya Kenya ubu abana bagiye mu muhanda murabahuye nuko kuba umuperezida abakorera abazungu ntabwo bakorera abaturage
arabona ko umuyobozi udashyigikiwe n'igitinyiro cya rubanda kuba rubanda imutinye mwubaha nabyo baba yarangiye ariko ukurikije uko ari kumva ibyo urubyiruko ruvuze rwose byose agabikora akabikora harababona ko nabyo bizamugora imbere hazaza oya uriya nta imbere nta afite kubera ari ya maraso ya minsi kurasa abasivile n'amakosa cyane nabahaye ingero za Saheli abantu batwitse ambasade ya France iwagadugu n'abaturage bayitwitse hari operation sabre abasirikare 2000 by'abafaransa kubatarashe numwe batwitse ambasade kubatarashe numwe iyo baba basirikare bayitwika ngo urebe bari kubarasa umuntu aragenda n'amaboko kamurasa na amasasu riyere bagumye kumutera gaz lacrymogène ariko n'umurasa ngapfe rero ni hariya Kenya yagize faiblesse idasanzwe ibyo ngibyo yari kubikora mbere kandi yari kuba batangiye kujya muhanda ari kujya muhanda akabwira ati ibyo muvuga ndabibonye pe kandi biriho atari kureka dufatanye tubikemure tubigire gutya batiriwe bajya kurasa abaturage twabonye nyuma y'ibyo byose yo guhindura ibyo bamusabaga noneho asesa guverinoma iyo yazanyemo turabonamo abantu bo mu ishyaka rya Raila Odinga cyane ku bwiganze muri ODM kandi abantu bari bamuzi nka opposition byaba bivuze ko ya opposition ye na Raila Odinga nayo ikinnye rero buriya muntu nazi ibyo ari byo Raila Odinga si icyo kimunajishinga ni kuba perezida kuvuga ngo yashyizemo abantu bo muri opposition ibyo si byo Raila ashaka Raila ni muri VAR arashaka kuba perezida ahubwo araprofitiza faiblesse za Ruto abe perezida niko biza kugendera mu president ara risika ku demission kuko yasimburwa ndayira oya sinzi bamusimbura haba transition ariko ku demission kandi harabirashobora ko yana musimbura kandi amusimbuye ya ashobora guhindura gakora ibyo bashaka abandi ariko kugumaho nta chance afite zo kugumaho nazo kuko kugeza ubu ngubu kuva zira marufu zatangira nta kazi karakurwa akaze karuka muri Kenya hazagira n'abandi kandi bari abantu bari bonyine ntugire ngo bari bonyine nabari yakuye muri government ntugire ngo bavuye mu buri bagiye muri bari abantu hari donc yagwijije abanzi yego yagwijije abanzi aba mu rwanya aragwijije ntiyabagabanije kuko nabari yashyizemo bari muri opposition ntugire ngo barabishimye kuko abashyizemo kubera amahura kindi donc afite amashansi make yo kugumaho yego Museveni yitwara neza ntagira abantu yica ushobora guhagarika biriya bintu utisha umuntu n'umwe aho yabaye byiza ku buryo nyuma yaho nk'iyabiriya byo kwa Ruto ashobora guhamagazwa n'inkiko mpuzamahanga birashoboka abantu bapfuye bagera kuri 50 n'igihugu bwacyo cyamuhana bisufi ko atakaza iminiti ntabwo ari umwe w'abanyamahanga bamahanga ibyo ngibyo abanyafurika bakwiye kubyikuramo bihanire bunyine abo yishe abanyamahanga n'abakenya ariko Dr. watekereza ku buryo population africaine ingana bafite hejuru ya 50% b'urubyiruko wajya kureba mu nzego za leta ziri gufata ibyemezo mu mareta y'ibihugu bya Afurika urwo rubyiruko karubonamo ari rukeya byo ntabwo bishobora kuba ari ibibazo biri imbere mu gihugu abaturage bifitiye bakavuga bati urwo rubyiruko nirwo rubuze akazi rurangije kwiga nirwo rwize nabi nirwo rugize hakaba hakeneye revolution y'abajene ariko itari kumvwa neza muri ba papa babo erega n'ubundi abaturage nta n'imwe bagira ikibazo kiba cyatewe nabaye abaturage ni inosa nta muntu ukwiye gushyira ikibazo ku muturage naho bahaguruka bagatemana sibo ntabwo ari abaturage nibi byabaye nko mu Rwanda genocide contre tutsi abaturage muzi ko badatemana ni kibazo cy'abayobozi buri gihe yego n'ubuyobozi bubi buri gihe genocide ikorwa n'ubuyobozi ibyo byose abana bajya mu muhanda kubera batwawe nabi nta kindi mbese nko muri Kenya wa umushomeri gute ugomba gukoreya kwa organize economy yawe ku buryo nta bashomeri babaho
Okay. Narimbabwiye urutonde rw'ibihugu muri Malawi barateguje ko bigaragambya, Zimbabwe barateguza, Malawi ho babashije kubihagarika, ariko muri Nigeria bari kubabwira ko ari ku ya mbere z'ukwa munani barigaragambya. Hari icyo abakuru b'ibihugu na guvernance mu bihugu bya Afurika zakora kugira ngo iyi nkubiri bayihagarike? Nkuwa Nigeria ho mbo tukaba tugize imana bahabaye revolution muri Nigeria ya mu president akamukura. Yaratowe n'abaturage ibintu by'amatora byibagiye amatora yabo ziko byanateye ikibazo ntabwo ya matora suffrage universelle urya ntabwo wayikontaho cyane abaturage niba bari bamutuye akaba bashaka kumwirukana ikibazo kiri nagende niba bari bamutuye niki bamutuye ntagikore bakamwirukana ikibazo kiri yirukanwe n'abaturage numu prezida witwaye nabi cyane arakurira uburayi cyane kuko ntabwo ari kubahuka gufata ibihano bya Niger abafungira umuriro kuko uruganda rw'umuriro rwa Niger yarucanira Niger ariko iraniyumu akoresha ni ya Niger uriya mu prezida yakoreraga makuru uriya rwose avuyeho nagende nta kibazo ubwo baramutindije numvise muri mu magambo yo kubihaniza babwira ngo musigeho ntimuze mureke tuganire mu bundi buryo arababwira ngo nimubanze murebe uko Nigeria ahihagaze ubu nonaha ikintu asa n'ubumvisha ko ari nk'amasharara aho akeneye agashirira gato cyane gashirira yose ubundi Nigeria nibihe bibazirimo uriya kuvuriya mu prezida yajyaho Nigeria yagize ibibazo ubundi Nigeria yarijeye economique iyo murabizi yakuri kuri Afrika du Sud ica kuri Afrika du Sud nayo kuri Afrika du Sud ari twawe nayo rero n'uyu mu prezida naguma kuri Nigeria naguma ari prezida izagwa hasi ahubwo Ethiopia icyo barabibona rero kuko twaravuganye n'abantu muri société civile hariya igihe bashaka Nigeria yashaka SD yashaka gutera kandi iyobowe n'uriya mupresida wa Nigeria bambwira uko Sina yanze yamwangiye kenshi iri mu prezida deja Sina imwangiye ikintu menya ko umupresida nta pouvoir afite yego Sina yamwangiye gutera kuko abanigeria nabo mu Niger ni meme peuple bose bavuga igihausa bariya bayigeranye cyari igihugu kimwe cyari kuri mari baragikata byose dore cyatumye atera Nigeria abanigeria babigize mu ruhare iyo rero perezida avuga ntibamwumvire umenya ko agiye ku ntambara agafite sinzi kwibuka ko makuru yashatse kohereza abasirikare muri Ukraine ingabo zo muri Ukraine za France zaramwangiye niba rero uri komanda supreme de l'armée uratanga ubudiri bakayanga menya ko ntahuri ubwo n'amakuru nawe ntawe icyo gituma ubona bagiye gutora amakuru akagira amajwi make cyane ubundi yagombye kuba iri sondaje mwereka ko ntahagaze n'uriya mu perezida ari uwundi nkatenumba ari uwundi mu perezida w'umuhanga ari honnete ya demission yego dr dusoza hari ikibazo aba panafricaniste mukunze kuvuga wenda generation z'uyu munsi batwebwe ntitubyumve yo kuvuga ko oxidera twinjirira yinjira muri affaires zacu n'ibindi ariko abantu bakavuga bati nyuma y'imyaka 60 dufite independence dufite education twarize twagize gute tubasha kugereranya ibyibunaka nina n'urwitwazo kuba twavuga ngo ibintu ibi nibi biri kudupfana kubera ko dufite abari kubitwinjirana independence mwabibonye ya independence mwayibonye ryari nkatwe ni muri 62 mwabonye independence ryari nta independence nicyo kibazo cy'abanyafurika muri 55 habaye conference ya leta nuko uzasome itaburebe uburusiya Staline niwe waratsinze buriya niwe watsinze Hitler Roosevelt wari utwaye Amerika na chacho mu Bwongereza barahurira na Roosevelt ni Plato na Staline ariko Roosevelt amaze kubabwira icyo Staline aza kuvuga cyose mu cyemere kuba arafite ubwoba yuko ashobora gukomeza agafata n'Uburayi noneho nyine Staline arabwira ati rero mu byo baganiriye bumvikana ko bava muri Afurika bava mu bihugu bakoronije bumvikana ko na apartheid igomba guhagarara
mwibyo bombi yavukanye byinshi byo birimo noneho Staline niyaguma uburuse ntibwagira imbaraga ntibwaguma kuri Afrika uko bwo muri ideologie yabo nta colonisation bagira bigumira hariya bumva ko ibyo bavuze babyemeranije ariko mukuvamo bavamo kwizina kumutinya gusa ariko ntibiyeze bahava kuko n'abaperezida ba mbere bayoboye igihe cya 60 bagara bashyizweho n'abari y'abazungu none bakaguma babakorera Staline rero ibyo ntiyasubiye kubyitaho baratureka nta independence bigeze baduha bashyizeho umuperezida gusa yitwa ko ariwe uyobora igihugu ariwe wamuyoborera bakaguma baguha inkunga ntabwo bavuga ngo urinde panda uhabwa inkunga ntabwo bavuga ngo urinde panda uba mu gihugu bagushyiriye imipaka hari igihugu cyo muri Afurika kishyiriye imipaka oya n'abazungu bayishyizemo yego n'ubu ni muri parcelle iyo ngutuje muri parcelle nigihe nashyizeho borne iyo parcelle ni yawe oya none se rero nta independence kuri tubona imipaka si yacu turanayipfa henshi byarabaye muri Burkina Faso na Mali imipaka n'iri ya Sudani buriya ntabwo barayumvikanaho nta independence kuri tubona igihugu bashatse baraza bakakirasa icyo bashatse bagicamo kabiri nka kuri Sudani bayicemo kabiri rwose dufite independence twikwiye nicyo okay ni tupitigeze kubonizwa ni Burkina Faso ni Mali ni Niger nibyo byonyine bifite independence Ethiopia nayo ko tubona iri mu ngaruka oya nta ngaruka ifite zirantambara oya zirantambara nizo urumva bashaka kwisenya ariko reba ukuntu bazitsinze banzu bimenye ukuntu batsinze iri ntambara iyo ubundi gahunda yari cyo bise Print Africa bagomba gusenya Ethiopia barangiza gukurikiza Cameroon Ethiopia irabananira buriya yaratsinze nta n'ikibazo ifite umunsi rwose kandi iri kwirazamuka imperukayo nta mu minsi mike ishobora ubundi mu bihugu bitandatu bikize muri Afurika ariko noneho ntibakina ishenye kuko iri muri BRICS Ethiopia yego iri muri BRICS plus donc ntibakishenye rero ibihugu bifite autonomy bifite souveraineté ni biriya bitatu na Ethiopia twebwe nta independence dufite ariko biriya bitatu nibyo bifite blanc nibyo bizwi nka pays de putschiste ubwo cyabahiritse ubutegetsi putschiste ni bandi babivitse bahiritse ubutegetsi juste butari ubwabo ubutegetsi bwa reka ngo urugero mujye mubyumva neza Ibrahim Traoré akura ibyo wita putsch yakoze putsch yakuragaho Damiba Damiba yakoze kudeta akuraho umusivili ajyaho akoze kudeta ntacyo bavuze noneho na Gabo bakoze kudeta ntacyo bavuga ntimwita abapuchisi ntimwita abajende kuko ni kudeta zirorganizwe n'Uburayi ariko none uriya mwita umpuchisi nuko yakoze kudeta y'igihugu akuraho perezida ukorera abazungu ko adakorera abazungu yitwa puchisi ni uko nyine kubera mutagira independence mwumva ari byo ibyo bavuze ari musubirizamo yego noneho reka nk'ubundi rugero Blaise Compaoré akuraho Sankara yaramwishe guverinema ye bayemeye i France yemeye mu isitatu ntibyiza bafatira ibihano ntigeze yitwa putschiste yagumye aparitsiva muri oywa ariko bariya kubera bakuye perezida ukorera abazungu cyabaye ikibazo bazabirokoka wakibaza ngo bazarama na buri bazajya umundi se bakiriho bamaze uriya Traoré niyo nkurikirana cyane bamaze gushaka kumwica inshuro 9 yego ariko afite sekirite ya FSB ntibazamushobora ushobora kuvuga uti reka ngubigero Fidel Castro bashatse kumwica inshuro 338 ntibamushoboye kubera KGB nuriya ntibazamushobora Sankara yapfuye kubera icyo gihe ntaya sekirite yari afitiye Burusiya uriya ntibazamushobora ntibazabashobora humura kandi noneho cyabaye igihugu kimwe bagize confederation dusoza muri kano karere aho twatangiriye ibihugu birakoresha amakuru y'ubutasi bakuye muri za seya n'ejo Museveni nawe yavugaga hari aho yageragezaga gusa n'utushagaragaza ko yamenye ibyenda kubiwe kuko yabikuye muri ubwo butasi bukomeye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubutasi ikoresha ubwo kuye muri seya Amerika niyigena kurwana no guhagarara araba ari muri Kongo barwana ubwo se ibyo byo nta abanyafurika ntibakumva ko nyine nubwo tuvuga ngo abantu baratwinjira ariko nubundi turabakeneye kugira ngo tubeho oya mu bakeneye jitse kubera mutarinde ndafite independence
ntabwo dukeneye n'uwa dukeneye ubona Kongo ikeneye umuntu umukira ngo ibeho ariko kubira itari yo si Kongo si ya Kongo si y'abakongore n'iy'abazungu Uganda bukeneye umuntu ngo ubeho ariko Uganda si ubw'abagande n'ubw'abazungu nicyo kintu tugomba gukuraho nta kindi nta kindi nkubwire ntabwo nta avenir dufite igihe cyose tutara tudafite souveraineté ntayo natwe n'igihugu cyacu ntawe ukiri n'umurundi nawe uburi hakenewe ikintu nakwita révolution pacifique atantambara ibayo twebwe tukagira ubumwe tukashobora kubaho ntakundi bon hari igitabo icyo gitabo mperutse gusohora yego cyitwa Afrique fédérale de l'Est na proposa ko numvaga RDC u Rwanda u Burundi Tanzania twagira ikintu cyangwa confederation nka kuri ya bari ya Sahel yakoze niyo solution yonyine kugira ngo tubeho niyo solution yonyine nawe ndize conference zahoraho ubushomeri buzahoraho ubukene buzahoraho ariko aho byaba birangiye ibyo byose nkubwiye byavaho kuko tufite ama potentials yo gukira turakora ku mausia abiri dufite ubutaka icyo dufite n'abantu gusa turi bakeya ariko bagwira Okay narije kubaza ngo turi bakeya kandi badushinja ko twororoka cyane tubyara cyane kubera bafite ubwoba bw'icyo bita puissance démographique bazi kugira ngo igihugu gikire kigomba kugira abantu Chine yabateye ubwoba Inde yabateye ubwoba Nigeria yabateye ubwoba niyo ya mbere ifite abantu benshi muri Afrika ikonomi yabona kuri zamuka bati Afrika yose igize abantu cyari kibazo kuko bakeneye Afrika idafite abantu none natwe rero kwa kwina kugira tugere souveraineté tukubyo batubwiye nta rukundo badufitiye ntidukeneye kumva ibyo batubwiye ubundi Abanyafurika nicyo tugomba kumenya yego Dr. reka tubashimire rero ko mwaduhaye umwanya tunashimire ibiganiro byiza tugiranye murakoze cyane yego reka namwe mwadukurikiye inshuti mukunda iwacu yamfa tubashimire ko mwabanye natwe muri iki kiganiro Dr. Ubwo butaha nitugira indi sujet twumva iteye amatsiko nk'izi zikomeza kubera muri Afurika twaganira nawe ubwo muzadutume wenda mutubwire mutari ko muzamutubarize gutya nitugira amahirwe akatwemerera mu mwanya abona ubwo tuzababaza Dr. mwakoze cyane namwe mwagize mwakoze tubashimire rero ko mwadukurikiye muri iki kiganiro mugira amahoro.